Shuti mukunzi wa televiziyo Rwanda by'umwihariko mukunzi w'ikiganiro Tere intambwe muhinzi mworozi tuguhaye ikaze mu ishuri ryo kuri uyu munsi. Mwamaze kumenya isomo tugiye kuganiraho nkuko mwabibonye turi mu nyubako se cyangwa ikibuti cy'inkwavu. Tugiye kuganira ku bworozi bw'inkwavu. Turaganira ku bworozi bw'inkwavu ku buryo burambuye. Turaganira ku ngingo zigera kurenye. Turaganira ku buzima bwazo ariko cyane cyane turahera ku myubakire yazo. Ni imyubakire yazo ese zirya gute? Zororoka gute? Ese n'ikindi kijyanye no ku rwayi cyangwa se ku buzima bwazo. Turaza kubiganiraho ku buryo burambuye, turaza kandi kumenya neza ese ubworozi bw'inkwavu n'ubworozi umuntu ashobora gukora kinyamwuga bukabukora nka business bukabasha kumutunga. Ikiganiro cy'umunsi nicyo turi bugarukeho, icyo usabwa ni kimwe gusa, kudava imbere ya televiziyo yawe ugategura ikayi n'ikaramu. Kuri uyu munsi tugiye kuganira cyane cyane, navuga ngo ni ku mafaranga. Tuguhaye ikaze mu ishuri ryo kuri uyu munsi. Ubworozi bw'inkwavu mwabutangiye ryari? Ubworozi bw'inkwavu twabutangiye muri 2018. Niho twabitangiye kubikora kinyamwuga. Yego. Mbere ubwo byari bikiri nka bya bindi byo mu giturage tudushyira hasi ibintu nk'ibyo. Muri 2018 niho natangiye umushinga, niho kampani yanditswe mu gihugu. Yego. Nyuma yo guhitamo umushinga ubonye ko umushinga ushobora gukora ukorora ari ubworozi bw'inkwavu, wakoze iki? Murakoze. Nanjye nari nsanzwe nkora nk'abandi. Yego. Ariko ubwo nza kubona yuko ngomba guhitamo kwikorera, ariyo mpamvu mbwiye nti nahisemo korora inkwavu. Byabaye ngombwa ko ntangira gukora ubushakashatsi, ntangira gukora kwizigamira buhoro buhoro udufaranga dukeya. Noneho byaje kuba akarusho aho nari maje kubona umushinga nawe usoje kuwandika, byaba ngombwa ko ntangira gukora ingendo. Urugendo rwa mbere nakoze narukoze muri Afrika Decide, Afrika y'Epfo, aho nasuye umugabo w'inshuti yanjye uhorerera w'umuzungu ufite ifamu nini cyane. Famu ibaga 2000 ku munsi, urumva ni famu ingana nk'umudugudu hose. Ibyo byarandenze nanjye ngaruka mfite kuraje iteye ubwoba. Yego. Naraje mbanza gukora ingendo ndeba abandi borozi bacu, bagenzi bacu bari bari korora, ikigero bariho n'uburyo babikoramo, kugira ngo mpare n'ibyo nabonye. Yego. Ingendo narazikoze, nasuye aborozi hirya no hino mu gihugu. Ubwo biba ngombwa ko nanjye niyemeza noneho kuranza. Yego. Umaze gukorera izo ngendo shuri, wamaze kwiga, warebye abandi uko babikora, wamaze kubona uko ari umushinga wunguka, noneho ugiye gutangira. Gutangira ubworozi bw'inkwavu, niki umworozi mushyashya avuga ati ngiye guheraho? Wahereye kuki kugira ngo ujye muri wa mushinga koko wamaze kubona ko ushoboka? Urakoze. Ikintu cya mbere mu bworozi bw'inkwavu ni ubumenyi. Icyo kintu cya mbere. Icya kabiri ni umwanya. Yego. Ubumenyi, umwanya, hakazamo n'ikintu cy'urukundo, passion. Ni byiza ko umuntu wese ugiye korora abanza akihugura, akagira ubumenyi ku bumenyi bwimbitse bw'urukwavu. Urukwavu ni itungo ryiza, ni itungo ryororoka vuba, rinagira n'ubwenge cyane. Rinagira n'ubwenge bakame. Yego. Nuko babivuga. Kubw'iyo mpamvu ntabwo uzicara ngo uvuge ngo ugiye korora inkwavu. Ebyiri eshatu uzazorora bizashoboka. Ariko nimba ugiye kubikora nk'umushinga ukeneye ubumenyi. Ukeneye ubumenyi, ukamenya indwara, ukamenya uko zubakirwa, ukamenya uko zirya, ukamenya uko zibyara, uko bazibyaza, siba zibyaza, uko zitabwaho ugiye cyo kubyara. Ukamenya nuko uzasazura. Ubwo nibwo bumenyi umworozi wese aba akeneye. Donc ni ibintu bine, hari imyubakire, hari imirire, hari imyororokere, hari n'ubuvuzi. Ibyo ni ibintu umuntu ugiye kubikoramo kinyamwuga agomba kuba afite n'ubumenyi agomba kuba afite. Yego. Reka duhere kuri kimwe kimwe nk'uko wabivuze bine. Duhere ku myubakire, ko byanga bikunda zigomba kuba zifite aho ziri. Imyubakire, ibibuti cyangwa se ni ryo zina ryabyo byiza, cyangwa ibiraro yego by'inkwavu, cyakwiye kuba cyubatse gute? Ese hehe? Ikintu cya mbere umworozi ujye umuntu ugiye korora inkwavu, imyubakire agomba kwitonda kuko inkwavu zizirana n'umuyaga. Yumvikane ko icyerekezo cy'umuyaga ntabwo kigomba kuhita cyinjira mu miryango cyangwa amadirisha. Ugomba kubikora ari imbusane,
aho umuyaga uturuka niho dufunga ubwiyo ni hangari kandi kaba ari inzu ndende nko kubona hano harehare uburyo ashitanga umwuka icya kabiri no guhita ushiramo utu tuzita cage izi cage rero zacu ziba zifite mezire ziri standard cage ubwo nokuvuga ni ibyumba yego uko buri rukwavu ruba mu kazu karwo keretse urkwana tuba turi kumwe na nyina mezire rero mezire za buri kibuti cya kirukwavu rumwe ufite ahantu hanini tukurekomanda kugira 60 uburebure ubugari butambitse gutya ukagira 50 yego none ubuhagarike kuva hano ugera hano ukabashiraho naho 55 inyuma ugashiraho 50 kugira hazima gapante kuko uri new system amaganga agomba kugwa hano yo hejuru akamanuka akagwa mu mireko nk'ingishye yego icyo ngicyo cyavaho ukareba ko inyubakire yawe ifasha umukozi gukora amasuku hano yego akajyamo uyu mwanya eh ndumva ku bintu by'imyubakire nibyo bintu twitaho cyane izo mezire 60 kuri 50 cyangwa wafite ahantu hano ushobora kugira 1 metre yego kuri 60 metre imwe kuri 60 ufite ahantu hanini abanyarwanda baravuga ngo inzu ni icyo yiririyemo yego inkwavu zigaburirwa gute zirya iki mu byukuri inkwavu ntazigoshye inkwavu niryo tungo ku isi ryoroshye ritagira nta konkurrence rigirana n'abantu yego bona ingurube yo ushobora gufata ibyo watetse ukayiho ikarya ariko inkwavu zirya ibyatsi hafi 95% bidukikije yego byabi bibisi byabi byumye inkwavu zirabirya ariko abenshi bamenyereye ngo za kimari amasanduru mama sununu nibindi zirabirya rwose yego gusa iyo wagiye mu mushinga nk'uyu wagutse hari giye bangomba ko ukenera izindi ngufu yego tugira izo vita pellet arimo tuno dusahana ubona imwe tugabona mu pellet hano hajya hamaze hano hakajyaho pellet pellet ubwo ni imvange ni ibiryo by'imvange ariko none apana kuvanga nkuko mura mubona zantuza bira biryo by'inkwavu biba ari amafu oya ni imvange dufata ubwo imvange bigizwe n'ibi harimo ibigori yego hazamo soya kuko ibikenewe ku rukwavu hakazamo n'ibi byatsi bahira dufite imashini tubishiramo ikabitransforma tukabihuza na yafu y'ibigori sondeli soya n'izindi ngere zitandukanye kubera yuko tubikora bitewe n'icyiciro inkwavu zirimo inkwavu zicutse zikenera intungamubiri nyinshi harimo soya nyinshi mu gihe izi ziri inkuru zikenera amafibre menshi yego yego ubwo rero turi gukora iramvange ni hari formule dukoresha none twenye tukabishira mu mashini ishohora utuntu tumeze nk'amakaroni ishohora utuntu tumeze nk'amakaroni ubwatsi bw'inkwavu bwakwiye kugaburwa bumeze gute uretse kuvuga ngo wende ubwo bwanyagiwe tuvuge n'igihe butanyagiwe bwakwiye kuba bumeze gute ubwatsi umuntu ahereza amatungo ubwatsi tugaburira ni ubwatsi bavuye kwahira bugashira ari ikintu tubusanzaho yego tukabwanika bugata icyuka ubwo ni uguhonga ngo ariko ntibuhonge cyane kuko nubundi si byiza ubwatsi bw'inkwavu kubwanika ku izuba bwanika nubundi ahantu hasakaye ku izuba ntago biri akonseye kubera yuko ziri leyo zishuzuba nazo hari ingaruka zatera ku nkwavu yego hanyuma rero amazi inkwavu zikeneye amazi nigeze kubona hari uvuga turamukoresha muzigaburira ko hari n'ahajya amazi inkwavu zagakuza inywa amazi se amazi ku kiye kigero amazi ameza ate inkwavu zigenewe guhabwa amazi meza atanduye atarimo mikorobe kuko inkwavu zirwara inzoka nk'uko abantu turwara inzoka kandi umwanda wo mu mazi ku nkwavu urazica cyane inkwavu rero zinywa amazi kandi menshi rushobora kunywa n'igice cya litiro ku munsi yego si cyane cyane iyo turi mu bihe by'impeshyi hari yaho zinywa amazi nawe aho uhagarariye hano kiburi kubona ziri gushoka zirayanywa pe kandi zigashisha amazi meza rero ku nkwavu yego hanyuma tujye ku myororokere rero ibyo ni icya gatatu cya mbere ni uburyo imyubakire icya kabiri ni imirire noneho icya gatatu ku myororokere inkwavu zororoka gute mu gihe kingana gute katangire uko ruvuka yego urukwavu rw'imyotariki ya mbere
nyuma y'iminsi 28 cyangwa 30. Yego. Normalement ni iminsi 28 ariko habaho ka zidasanzwe nirubyare twiyongeza iminsi 3. Iyira iminsi 3 irenze turabyara turusubiza confuse. Abana bavutse bavuka bari tuni baba kaba kameze nkakambaye gusa nta bwoya ntaki buvuka gusinziriye nyuma y'iminsi 10 turatwana dutangira kureba iyo twatangiye kureba icyo gihe tuba tubayeho turiho twonka tuba twibereye muri mupamba nyina yatubyariyeho kuko iyo habura umunsi umwe cyangwa amasaha runaka urukwavu rugiye kubyara ruripfura rwamara kwipfura akaba arimo rubyarira babana nyuma y'ibyo byumweru bibiri buba butunzwe no konka noneho nyuma yaho iminsi 30 burabagana bwarakuze yego hano twiyebwe ducukiriza iminsi 30 mabucutse wabucutse yego duhita tubukura kwabyo urabubona ngo ubu hano ubu bwacutse duhita nyina tugikuramo ubwana ngira abantu inama ko byakabe byiza utwana dusigaho twavutse nyina ariyo wimura hari ababicurika bakimura nyina iyo utwana utwimuye ukatujyana mu kindi kiraro tugira ibibazo biri busikolojike tukagira tukigunga nyuma yuko tucukije ya nyina irongera ikima urumva ko urukwavu rwacu ruhaka iminsi 30 rukaruhuka ukwezi kumwe kwarangira tukongera tukarwimisha muri make urukwavu rubyara inshuro esheshatu mu mwaka ukabyara hagati y'abana 5 12 yego umva ko nubworozi bwiza yego hanyuma ubwo rwarukwavu rwavutse rumaze rwacutse ku minsi 30 kugira ngo narwo ruzabe rwagera igihe cyo kuzororoka ubwo rushobora kwima rungana iki rumaze iminsi ngaha cyangwa ameza ngaha urakoze nuko ngo urukwavu ruvutse rugera igihe cyo kwima twebwe muri systeme twubukamo ariko n'umuntu wahuguwe uzi iby'inkwavu ubundi amezi 4 5 zirankwavu zirima yego zirima kuki mvuze 5 twebwe kubera kuzigabura neza kurane ni itegeko 4 zigomba kwima ariko umuntu kuzigabura nk'ibyatsi gusa na 5 niho ziba zigeze igishye na imfizi izatangira gukora akazi kayo ariko yujuje amezi 8 kirazira gufata urukwavu rw'imfizi rukiri rutoro mugatangira kudwimisha murareka rugakora ugakura neza rukagira intanga zikuzura rukagira n'ingufu yego amezi 8 niho imfizi itangira gukora akazi umworozi kugira ngo ahitemo ubwoko bw'inkwavu yorora ubwo cyane cyane agendera kubijyanye n'umusaruro watubwiye ko rushobora kubyara hagati y'abana 5 12 yego hano ndabaza mufitemo amoko angahe y'inkwavu ese ayororoka cyane nayahe urakoze ku isi amoko y'inkwavu ni 58 yego twe hano muri Kigali Rabbit Farm dufite inkwavu amoko y'inkwavu 26 26 muri ayo ngayo siko yose yororoka kimwe ngarutse ku kibazo nyamukuru warumbajije uti nk'umuntu ugiye gutangira na yahe moko yaheraho hariyo bita New Zealand White yego ni zira z'umweru hakaza izo twita California White nazo ndazikwereka hakaza nizo twita Brown ni urukwavu nyuma y'ubushakashatsi nakoze ni urukwavu nita ko nange nakoze mpuza urwa kijyambere kwavu rwa kijyambere rw'uruzungu hari ukorosinga ku kanyarwanda kacu yego havamo ibikwavu byiza by'ibijeya kandi biresista nabyo kuri klima byose izo nkwavu kwa eshatu New Zealand White California na Brown nizo nkwavu kugeza uyu munsi ku isi zibyara abana benshi kurusha izindi zo na macross izo zivanze uya ni breed ukwayo New Zealand ukwayo California ukwayo na Brown ukwayo ushatse wa crossinga nandi ariko izo nkwavu zizwiho kubyara abana benshi icya kabiri zizwiho kwita ku bana ego na izindi na ma giant uraza kuyabona uyu ma giant yo abyara utwana ni dutatu entry ya dutatu dutandatu harimo izo bita Flemish giant harimo izo twita checkered giant urazibona hari hakurya harimo izo twita Flemish giant hari ama Dutch American chinchilla ayo yose na za Rirop, za Lion
ayo namoko yose abara ama giant bira byo rero bibyara hagati y'abana batatu batandatu ijo no kubyana yo 12 kubgamahirwe yego ariko zira nakubwiye mbere nizo tukangurira abantu guheraho umuntu se ugiye gukora umushinga wagutse nizo tumworoza kugira ifamu yimultiplier vuba yego Dukomeza kuganira na Musoni ni umworozi w'inkwavu ubikora kinyamwuka aradufasha kudusobanurira yadusobanuriye bihagije ubworozi bw'inkwavu umushinga ariko cyane cyane yadusobanuye uko zibaho uko zirya uko zororoka ariko kandi dushobora no kurwara turabizi mu bworozi hashobora kuzama ibyo bibazo cyane cyane nabo bamwe batinya korora inkwavu ari nabyo batinya ese ubworozi bw'inkwavu cyangwa inkwavu nyirizina zikunda guhura n'indwara ese uburwayi bukunda kuboneka mu bworozi bw'inkwavu n'ubuhe ese birashoboka ko dushobora no kubwirinda ariko se ubu bworozi ni ubworozi umuntu ashobora gukora nk'umwuga umutunga cyangwa se nka business bikamubeshaho ndetse nabe cyangwa n'umuryango akaba yanatera imbere nibyo agiye gukomeza dusobanurira nk'uko ikiganiro kitwa tera intambwe muhinzi mworozi birashoboka ko ubworozi bw'inkwavu umuntu yabukora agatera imbere mu bijyanye n'ubukungu musoni n'ubundi arakomeza adusobanurira we dukomeze tubane ubworozi bw'inkwavu n'ubworozi bukunda guhura inkwavu zikunda guhura n'uburwayi cyane mita nsubira kuri cyakintu navuze tugitangira ubumenyi inkwavu rwose ni agatungo keza ariko iyo ugize uburangara iyo urangaye rwose zishobora kuguca mu myanya y'intoki bivuze ko inkwavu zirarwara ariko nk'ari kurabona uburyo tubikoramo kinyamwuga hari indwara twebwe twibagiwe zitabaho izo ndwara z'uburenge z'amatwi iyo ni indwara izaruko wenda twatwe nk'imiya imibu iki ariko yazanwe n'ikintu giturutse hanze ariko mu ndwara by'ukuri zihaba z'inkwavu twebwe turimo kubasha kuzihashya yego tubasha kuzihashya izo ndwara rero zikunze kuhaba navuga nko mu Rwanda dukunze guhura n'indwara bita coccidiosis hari iyo bita pneumonie hari indi bitwa bita blot ni nka constipation ku bantu yazi attack zigira indwara z'umutima buri inkwavu akaza n'izo bita kanseri zo mu matwi mu burenge akaza burazigira nazo kanseri y'amabere yego urukwavu rushobora kugira gutya rwose ntirwonse ukwana kuko amabere yarazagize iyo kanseri y'amabere izo nizo ndwara hano mu Rwanda zakunze kugaragara nizo mbona borozi bagitangira bakunda kumpamagara bambaza bati natewe cyorezo gutya na gutya yego muri izo ndwara indwara eshatu navuga mbi cyane yego coccidiosis pneumonie ndakavugize ebyiri izo ebyiri ni mbi cyane iyo zinjiye mu famu ni cyorezo kiba cyaguteshye yego ariko izo ndwara aborozi nibo bazikururira akenshi ntabwo biturukanze biba biturutsemo imbere ibanga rya mbere mu nkwavu n'isuku ubwo icyo tugiramo inama aborozi b'inkwavu ni ukwirinda biruta kwivuza yego inkwavu wagize isuku ikigero cy'uburwayi kigabanukaho 80% birashoboka koko birashoboka yego birashoboka mu buryo duhoguriramo abantu tubereka uburyo bagomba gukora amasuku buryo izo nkwavu gomba kuzigaburira yasuka rigehera no mu byatsi mu byo bagaburira isuku tuvuga inahera mu byo zigaburira ibyo zinyweramo aho ruba amvironoma y'ikiraro ni isuku iba ikubiyemo ibintu byinshi bitandukanye hanyuma rero ku kijyanye n'umwuga nka business inkwavu na mbere zahozeho ariko zitari cyane munazorora mu rugo tubiri ugasanga zikunda kororwa n'abana mu rugo ariko se ubworozi bw'inkwavu ni business ni umwuga ushobora gutunga umuntu akaba ari wo mwuga akora wonyine birashoboka cyane rwose cyane pe ni ukuvuga ngo izi nkwavu uretse icyororo tugitangira 2015 ariko harimo n'izitagura 2015 harimo n'izagura 100,000 nk'izi za Europe izi nkwavu nkura hanze zirahenda cyane rugera mu Rwanda rumpagaze amafaranga madorari $150 urukwavu rumwe ubwo rero urumva ko hiyo turi gutanga icyoro kuri zo nkwavu urukwavu rumwe turutangira 2015 z'icyororo ziri inkwavu ziba zarateguwe kubyara ko nizo dutanga ku borozi bashyashya ariko tukagira izindi nkwavu z'inyama nazo ni inkwavu duselectiona kandi urumva imirire yazo ibitandukanye n'izindi kuko urumva
zo ntabwo dutakaza energy nyinshi ariko izindi zo tugomba kuzitaho cyane. Ariko iyo urebye urukwavu igiciro kiri ku isoko twe mu mahoteli no mu ma restaurant urukwavu tutangira 5000. Ibihumbi 5000. Urumva rero ufashe inkwavu 100 ukajyana ku isoko uramworuzi ntago abahonye amafaranga makeya. Uti byatunga umuntu birantunze. Biranunze kuko mfite abakozi bagera muri 6 kandi bahembwa amafaranga meza kandi amafaranga mbishura ava muri ibingibi bakora. Nanjye habona amafaranga yanjye arahungaho. Yego. Abenshi baza nk'abafunksiyoni bitambuga ntihera kuri 30 ubundi ubutegura madamu umwe muri mwe azazijya mu ndakomeze mu kazi. Ariko nzi ko madamu uzajya mu nkwavu ni uzajya ugutunga. Cyane. Nkwavu zirimo n'umushinga mwiza zirimo amafaranga. Tugana ku musozo rero ubutumwa mwagenera abanyarwanda cyane cyane ayaba borozi b'inkwavu bakiri bake yaba abadukurikiye ndabazi ndabizi ko ari benshi bahari badukurikiye bifuza kujya gushira amatsiko ku bworozi bw'inkwavu bashaka kubijyamo ubutumwa mwagenera n'ubuhe murakoze ndahera ku rubyiruko yego urubyiruko akenshi barangiza za kaminuza ngo babuze akazi umuntu akamara imyaka 2 yari umushomeri ariko ndakeka ko umubyeyi wakurihiye kaminuza ukarangira umwatsa amafaranga y'inkwavu 30 ugatangira umushinga ukareba ahantu hari ubuhinzi n'ubworozi ugafungura ikibuti ura muntu ndakubwira ko ntago yazajya kwaka akazi ababyeyi abantu bashesha akanguhe aha ni umushinga wakora ukazagiramo retraite nziza ubwo na amasaziro meza yego ndi kubabona abantu baba bakuze bashesha akanguhe aba mama aba papa baza barimo kwinjira muri ibi bintu inkwavu nibaziyoboke inkwavu zifite akamaro uretse kuba ari itungo uvuga twavuze mu mafaranga inkwavu zitanga ifumbire yego inkwavu nizo zonyine zifite ifumbire ni ibintu biri scientifique ifumbire ry'inkwavu ryikubye kabiri iry'inkoko rikikuba inshure enye iry'ihene n'iry'inka urumva ni ifumbire kandi dufite ikimoteri kinini havamo fuso nk'eshatu havamo amafaranga menshi cyane ntago nakubwiye inyama inyama y'urukwavu niyo white meat ni inyama y'umweru inyama nziza kubana badamu batwite bari abantu bose bafite ibibazo bya diabete iby'imitima izo ni inyama abadokteri bakangurira abantu kurya yego banakubwira ko ngo n'abantu n'abasore n'inkumi ngo bariye ngo ubwo kwavu ngo bababeza ibyo ni ibintu byo sinzi ni barisiyafika ariko byo tuzabikorera ubushakashatsi tuzirye natwe turebe rero muri rusange nabwira abaturarwanda kwitabira ubworozi bw'inkwavu n'ubworozi bwiza bwororoka ugira inyungu kandi bwazahura ubukungu bw'umuntu akava mu cyiciro yari arimo akajya mu kindi. Shuti mukunzi wa televiziyo Rwanda by'umwihariko mukunzi w'ikiganiro Hotel Intambwe muhinzi mworozi twabanye kuri uyu munsi ndeza nashidikanya ko ishuri ry'uyu munsi ryaringira akamaro ndetse n'ibibazo umuntu ashobora kubaza kuri ubu ngubu wagisubiza. Kuri ubu ngubu twamaze kumenya ubuzima cyangwa se imibereho y'ubworozi y'inkwavu. Kwabonye ko zororoka twabisobanukiwe uwa kubaza ikibazo ati urukwavu rubyara nyuma y'iminsi ngahe riza ntashidikanya ko wagisubiza iminsi 30 ni 28 cyangwa 30 byibuze rero nahawe rero kugira ngo waba ufite impungenge wari ufite impungenge kuri ubworozi riza ntashidikanya ko zashize urukwavu itungo ryiza ni itungo ryororoka ni itungo rishobora kuduteza imbere ridasaba ahantu hanini kandi ni inyama nziza twumvise ko ari inyama nziza cyane cyane ku bajene ngo banayiriye ubwiza buriyongera nahawe rero kugira ngo tugane mu bworozi bw'inkwavu twe twabikoraga tubikore neza tubinoze kugira ngo bibashe kudukura hamwe binatugeze ahandi ubwo ndavuga ku bijyanye n'agafaranga reka ngushimire we twabanye naho ubutaha mu ishuri ryacu tuzatuganira ku masomo n'ubundi agiye atandukanye icyo usabwa ni kimwe gusa nuko utazacikwa n'amasomo yacu y'ubutaha reka ngushimire ukomeze kunogerwa na gahunda za televiziyo yawe televiziyo Rwanda twebwe naho ubutaha.